God have mercy upon us. God have mercy upon us. Umva nkubwire wa gasore we k'akazima, urankozeho icyo giti ndakuzingazinga ngo ushyiremo uyu mupira mo hano, urabibona ko wajya niterekera ku rutugu nkomeze. Urabona wowe wanshyira muri uyu mupira, noneho ko itegeko riri hano ko nta muntu ugomba gutambuka aha ngaha atansomera. Gasomane n'impyisi igahita igucamo kabiri. Batowe muri bunsome. Ubu se wowe urabona uru rwandiko dusoma? Ariko utu tunazi tw'udukobwa, mutege amatwi rero mwumve ibintu mbabwira. Banza buretse gato. Umva nkubwire watabi, urakomeza kumenyana ndakwereka. Turashize. We, bite byawe? Urimo satani. N'ikindi gihe ujye umenyera bene wanyu. Bite byawe? Umva, nta kintu mpfana nawe. Hako, bite byawe? Bitega akabwe mu ruzi wangugira, waretse kwiyenza, waretse kwiyenza. Ntabwo njyewe ndi kwiyenza, ndi kuvuga ukuri. Hano muri aka kayira gaca hano mu muhanda, iki gipangu, ibi bipangu uko ubibona biri hano n'uyu muhanda ni njyewe wawukoresheje. Umukobwa yaciye hano agomba gutambuka abanje kunsoma ku munwa, umusore agomba gutambuka aha ngaha amaye 5000. Gusoma ku munwa? Uwo munwa ufite uburebure nk'ubw'uw'ingona nibwo uvuga basoma? Umunwa wanjye sitake, umunwa wanjye itunga bakeya. Uzi ko bagiye guperereza bagapima ku isi hose bagasanga umuntu duhuje umunwa ari ingurube, nako sorry, ingurube umuntu, ingurube umuntu. Ariko ubundi reka tukubwire, jya gusomana n'izo ngurube wiri kuvuga, twe ntabwo turi ingurube. Ariko waba utongera kuvuga unkoraho kuko uri kunyanduza sida. Turashize. Ariko kunsamaho birakunda. Reka ye. Oh, kwanduza sida, ariko kwanduza sida niyo sura yawe imeze nk'aka gakoko gatera sida, si ubwo kwanduza kangahe? Uwo mukobwa aho ngaho nawe urarengera, uransoma cyangwa ntabwo unsoma? Okay, sawa, ndagusoma none umbese nigende. Si wumva ahubwo, waransoma. Njye ntabwo njya soma utuntu tugufiya. Reka mbwire satani. Rata wese uri bunsoma? Yego. I don't want peace. I want problems always. Ubwo se singusomye ntibihagije? Ntiwandeka nkagenda? Usome mu nnyo y'ingurube uhita ni ukunsoma. Akubitwe n'inkuba wapusiwe. Wowe bagakubitwa n'inkuba imaze imyaka 605 iri mu bushyuhe. Ariko bakegama kwa kiriya gikuta bakagutinganyirizaho, uba ushaka icyo ubuze. Ariko wa mukobwa we, urabona umwaku twabyukanye? Ave mwana, ibyihorere, tugize uwo twabyukanye mu buriri, noneho wakongera uyu nguyu duhuriye mu muhanda, wowe ni ikibazo. Wa mwakuwe watuvira mu nzira tukigendera. Rero urabona ndi umwaka ushaka. Mu gitondo. Nongera mbisubiremo ubugira kabiri, nta muntu uca ngaho atansomye ku muhanda. Niba tubanze kutukubwira, aho kugira ngo dusomane nawe, jya gusomana na bene wanyu, usomane na so, usomane na papa wawe, kuko twebwe ntabwo twakwemerera kugusoma. Nizere ko ari uyu nguyu uri kubibwira. Inkuru mbi wagahunyira niwe babwiye. Kajyarugo ndazira kwica. Urakicwa n'imisuzi watewe n'ingurube zariye amayezi toni 10,000 wa mbesire umushanzi we n'undi munsi. Umva mbabwiye namwe mwaduko. Urafata. I don't want peace. Kandi munyishyura nyine. Ngo? Mbese ntabwo mubyumva? Buri muntu akabizu nyine. Reka ye. We hano, nawe hano. Urakumvire mwirinda. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power.